Yesu ashimwe abakurikiye iki kiganiro kuri Kwizera Yesu TV. Aho muri hose ku isi turabasuhuje mu izina rya Yesu. Uyu munsi dufite umugisha wo kwakira umukozi w'Imana Evangeliste Esperance. Ndagira ngo abanze abibwire gatoya, hanyuma anasenge avuga ijambo ry'Imana yisanzure. Uyu mwanya nuwe mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe. Amen. Ndabaramukije cyane mu izina rya Yesu Kristo, ni Evangeliste Esperance Karurema, mperereye mu gihugu cy'u Rwanda, musahizi niho ndi, kuri Kwizera TV. Ndi umudamu w'abana babiri, ubuzima busanzwe. Ndi mwarimu w'itorero rya DPR mu Rwanda, Rurembo rw'umujyi wa Kigali, paruwasi ya Kimihurura. Itorero ni Kabagari. Imana ibahe umugisha kuba nkurikiye amasaha. Reka rero tubanze dusenge Imana, twiragize Imana kugira ngo Imana yacu ibane natwe muri iri jambo ry'Imana ngiye kubwiriza kuri aya masaha. Nyagasani Imana Data wa twese, Se w'Umwami wacu Yesu Kristo, murengeze ubuzima n'ubugingo bwacu, turagushimiye kuri umukozi w'umuhanga kuri iyi saha kubankurikiye bahabwa umugisha nawe. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Rero aka kanya kaba akanya keza k'umugisha. Ababasha gukurikira iki kiganiro bagikurikire neza mu izina rya Yesu Kristo. Amatwi yabo azibuke, babashe kumva no kumvira. Nasabaga umugisha wawe mu izina rya Yesu Kristo. Kingura umuryango wo mu ijuru, inzugi zifunze zifunguka, amaraso ya Yesu atwikira buri muntu wese ugiye kumva iki kiganiro. Nyagasani murengeze w'ubuzima n'ubugingo, iki kiganiro kibe cyiza kandi gihumiriza imitima ya buri benshi. Urakoze, turagushimiye. Bana natwe muri byose, nasabaga umugisha rero utangirane nanjye, uze gusozanya nanjye, ni mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha rero, Imana ibagirire neza. Ndashimira abari kunyumva hirya no hino ku mpande zitandukanye, bihugu byose by'amahanga, byo hirya no hino. Mwegere cano mwumve ijambo ry'Imana Imana ishyize ku mutima wanjye. Reka dusome igitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ibice 11, umurongo wa 43 kugera kuri 44. Aya magambo y'Imana aravuga gutya. Namaze kuvuga ibyo, arangurura ijwi rirenga ati, Lazaro sohoka. Wari upfuye arasohoka, azingazingiwe mu myenda, amaguru n'amaboko, igitambaro gipfutse mu maso he. Yesu arababwira ati, nimumuhambure mumureke agende. Imana y'amahoro nihabwe icyubahiro. Turashimira Imana ijye iduhambura tukagenda. Izina ry'Uwiteka Imana rigahabwa icyubahiro. Izi nkuru ngiye kubigisha abenshi muri mwe murazizi, ni inkuru ya Marita na Mariya na Lazaro. Aba bana batatu batagira kivurira ariko bari bafite Yesu muri bo. Mariya na Marita na Lazaro babanye na Yesu cyane, bamwibikaho. Ubundi wowe wibitse hondi muri iki gihe cya none? Urumva wibitse hondi? Bagendana na Yesu, bakorana na Yesu. Iyo Yesu yajyaga kubwiriza, intaho yabaga kwa Mariya na Marita. Aba bana bakabana na Yesu cyane, ariko ntabwo bari bazi ko igihe kizagera Yesu akazura Lazaro mu rupfu. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo gira neza wigendere. Ubundi ejo hawe hazaza ntabwo uzi umuntu uzakugirira neza. Ashobora kutagirira neza wowe, ariko akagirira neza urubyaro rwawe. Imana y'amahoro nihabwe icyubahiro. Mariya na Marita rero bagendana na Yesu, ariko ntabwo bari bazi inyungu yuko Yesu azazura musaza wabo Lazaro mu rupfu. Igihe kiragera rero biba ngombwa yuko mu isi tujya tubana ariko tugatandukana. Ntabwo bari bazi ko Lazaro azakora ikintu kuri Yesu gikomeye, kandi na Yesu akazakora ikintu gikomeye cyo kuzura Lazaro mu rupfu. Igihe kigeze biba ngombwa ko Yesu avuga ati, mbese bibaye ngombwa ko Lazaro ava mu isi. Tujya tubana ariko mujye mumenya yuko mu isi tuzabana ariko tuzatandukana. Tuzatandukana uko byagenda kose.
Lazaro rero igihe kigese atandukana na Yesu Lazaro arapfa apfuye yewe ndihuta cyane ngo batumaho Yesu umunsi wa mbere ntibamubona ngo akabiri ntibamubona ubundi gihe ushakiramo Yesu cy'umubonera turashimira Imana kujye umutumaho ntaze ariko isaha yigeze ageze agahindura ibyanze guhinduka Imana y'amahoro nihabwe icyubahiro ndashaka kugutangariza ngo naho wamutumaho ntaze ariko igihe nikigera zaza kuko ibya ijambo avuze ararisohoza n'umwami w'amahoro Lazaro rero apfa Mariya na Marita bamutumaho bene wabo bamutumaho Yesu arabareka ubundi yakuretse gutinda kwisezerano ntibivuze ko atazaza azaza ntabwo azaceceka icyo yagambiriye gukora ku buzima bwawe azagisohoza kuko ni umwami w'amahoro Yesu rero ngo ababaretse gato bamutumaho ntiyaza ariko igihe cy'Imana iyo kigeze icyo yagambiriye no gukora izagikora umunsi iminsi ubundi ngo igiba myinshi ariko igahimwa n'umwe isaha y'Imana ntigira rutangira ntabwo nari nzi ko nanjye nzavugira kuri cano Yesu yigeze ambwira mu gihe gikomeye arambwira ngo igihe kizagira ngo naho uvugire kuri bandebe kuri televiziyo cyangwa kuri cano abantu bakureba haleluya Imana nishimwe ariko umunsi waruyo Kristo nahabwa icyubahiro burya Imana irinda ijambo ryayo kuruta uko iturinda ndabitegereza imyaka irahita indi irataha ariko umunsi waruyo izina ry'Uwiteka Imana nirihabwa icyubahiro ndashimira Imana ko uyu munsi yawemenye nanjye nkampagaze imbere y'ubwoko bwayo ku bihugu bitandukanye biriho bindeba maso ku maso izina ry'Uwiteka nirihabwa icyubahiro tegereza Imana wihanganye mu gihe cyashyizweho kandi cyategetswe icyo Imana yakuvuzeho kizasohora nta muntu uzagikoma mu nkokora musaza waba arapfa bajya kumushingura birarangira batumaho Yesu ntiyaza icecekere gusa uzareba uko Imana yakikora Yesu rero ngo aza kwicara yibuka ineza cyangwa ibihe yagiranye na Mariya na Marita ngo arangije afata umwanzuro nyahunda kubwira abantu ngo umukristo utagira umwanzuro muri we abapfuye nabi reka mbabwire abakristo bavandimwe bene data tujya tugira umwanzuro mu byo dukora haleluya Imana nishimwe Yesu afata umwanzuro ngo amaze gufata umwanzuro ngo ajya kwa Mariya na Marita ngo aragenda atabateguje hari igihe Imana ijya igutungura ikagusubiza itaguteguje ariko ujya wizera ko izagutungura isaha n'isaha ngo aragenda akigera kwa Mariya na Marita ngo asanga Marita yicaye muri salo Mariya we yari mu tuntu tw'iyo ngiyo ariko reka mbabwire ngo Marita akimubona haleluya ngo aramubwira ati uza kuba hano musaza wanjye ntabwo aba yarapfuye haleluya Imana nishimwe Yesu ngo aramureba aramwitegereza bavugana ibintu bikomeye aramubwira ati ntabwo yapfuye aracyariho ngo bagirane ikiganiro aho ngaho Marita aramubwira ati yarapfuye icyo kora gusa nizera ko azazuka ku munsi w'umuzuko undi aramubwira ati ntabwo yapfuye ahubwo arasinziriye bishatse kuvuga iki ibyapfuye Yesu arabizura n'ibyaboze Yesu arabizura mu kuboko k'Uwiteka harimo byose Imana y'amahoro nihabwa icyubahiro turashimira Imana igituzura mu bapfuye uburyo yatuzuye nuko yaduhaye agakiza itugira baragwa bayo ubwoko butavumika butuye ukwabwo turi abanyamugisha turi ubwoko butavumika dutuye ahirengeye Imana yatuvuzeho ivuga no ku rubyaro rwacu haleluya Imana y'amahoro nihabwa icyubahiro turashimira Imana ko iturinze neza kandi nukuri yarirahiriye ivuga amagambo akomeye avuga ngo ntabwo izadusiga irangije iratubwira ngo ntabwo izaduhana ngo iduhetse ku mugongo ni Imana ishobora byose ibidashobotera umuntu kuri yo irabishoboye mwimpera icyubahiro wa Kristo bene data Imana yacu irashoboye rwose nta kijya kiyinanira ngo bajye impaka Marita ajye impaka aywa Yesu aramubwira ati ntabwo yapfuye amubwira amagambo akomeye aramubwira ati muze mujya kunyereka aho bamushyize ariko ndashaka kukubwira ngo Yesu yari ahazi mumpera Imana icyubahiro Yesu yari ahazi ibyawe Imana irabisi isaha nigera Imana y'amahoro izabigenza neza ngo bafate urugendo baragenda
ngo bagera ku gituro aho bahambye Lazaro ngo bakihagera Yesu avuga ijambo rikomeye ngo aravuga ngo se aha niho bamushyize kandi burya yarahazi Yesu ibintu byose ababizi ikintu cyose kigera ku mwana w'umuntu Yesu abakize nta na kimwe atamenya ibintu byose arabishoboye kandi nta na kimwe atajya amenya Imana ni ishimwe ugarangije abavuga ijambo rikomeye hari ahantu hari abantu benshi bagombaga kumutera amabuye iyo atagira ububasha bwo kuzura Lazaro ariko izo mbaraga arazifite dushimira Imana yacu ko ifite izo mbaraga zo kuzura n'ibyapfuye n'ibyanutse irabizura mu kuboko kwayo harimo byose izina ry'Uwiteka Imana ni rihabwa icyubahiro ndashimira Imana ko hari abari biteze kumutera amabuye ariko Yesu ngo arategeka mu butwara ahabwa n'ijambo ngo arangije arangurura ijwi rirenga ngo arategeka ngo bibe mu yandi magambo mvuze ngo biremwe nona reka mbabwire abakristo bene data byaremwa none ahangaha hari ibintu byawe Imana yarema none ahangaha twasenze bishobora kuremwa none aha kuko Imana igufiteho umugambi abantu benshi hirya no hino bari bategereje ko ari bumware nkuko nabo bamaze iminsi bazi kuzamwara ariko reka mbabwire ntabwo tuzamwara dufite umurengezi aleluya Imana ni ishimwe utuvugiraho tutagera aracyakora uwo ntabwo yapfuye reka mbabwire abantu benshi bafite ubwoba ariko njye nkunda kubabwira ngo uri muri twe ndani ntabwo apfa ni muzima hora ari maso kandi ntakigera ku buzima bwawe kimutunguye kuko muri we iyo uri muri we neza nate kugomba gucirwaho kuko igihe cyose ugendana nawe ukorana nawe ubana nawe Yesu Kristo nashimwe ushinga ikirenge ashinga mikindi Imana y'amahoro ni habwe icyubahiro ukubyuka rakuza kuryamura kuza uwahunyura hose inzira zose ucamo Yesu agufitiye icyizere mu mpera Imana icyubahiro haleluya Yesu rero buriya yari yamaze kubibona ko Lazaro ari buzuke mu rupfu kuko hari iminsi myinshi ubona ko ibintu byawe byapfuye ariko Imana izabisura dushimire Yesu Yesu ngarangije abantu benshi bari bamwitegeye ubu hari abantu benshi bakwitegeye bazi kuzamwara ariko nibashaka bakwitegera guko nyuma yo kukwitegera haleluya mu kuboko kw'Imana harimo byose bareka bakwitegere ariko Imana izaza ntabwo izaceceka ndashaka kugutangariza ngo Imana yakuvuzeho kiruta icyo abantu bavuga izina ry'Uwiteka Imana ni rihabwa icyubahiro mpamya neza ko hariya hari abantu benshi bari bazi ko bari bumutera amabuye yataza kuzura Lazaro mu rupfu ariko ngarangije ngo ararama heba hejuru ngo asuhuze umutima avuga ijambo rikomeye aravuga ngo data bibe gutyo Imana y'amahoro ni ihabwa icyo bibe gutyo bakristo bene data icyo Imana ishaka kukugirira ari kizakugirira bibe gutyo Yesu ngativuga ayo magambo ngarangurura ijwi rirenga ngo arategeka mu butwara ahabwa n'ijambo ngo aravuga ngo biremwe none ha Lazaro sohoka ngo warupfuye arasohoka aleluya ngo azingasingiwe mu myenda igitambaro gipfutse mu maso he Yesu arababwira ngo nimumuhambure mumureke agende bivuga iki bivuga ngo ibihambiriwe Yesu azabihambura Imana y'amahoro igihambura ibihambiriye mu kuboko kw'Uwiteka harimo byose ngo arangije akimara kuvuga aya magambo ntiwagiye kubona wabona Lazaro arazutse arababwira ati nshyizeho itegeko Imana ikubitisha itegeko ibikugendaho hari ibintu Imana izakubitisha itegeko ako bana ndafashijwe haleluya hari ibintu Imana ijya gukubitisha itegeko kuko byose irabishoboye ngo arangije aravuga ngo mwitegeko none mbikubitishije itegeko Lazaro nazuke ngo arangije kuvuga cyo wari upfuye arazuka ngo igitambaro gipfutse mu maso he arababwira ati mumuhambure none ha mumureka agende ngo baramuhambura baramureka aragenda batungurwa n'ikibaye i Betaniya igitangaza gikomeye haleluya abahingaga bose abacuruza bagendaga mu muhanda bati nimuze tujye kureba ineza y'Imana haleluya ineza y'Imana ku mwana w'umuntu ntabwo izahera niba hari icyo wakose Imana izakigenderaho ndashaka kukubwira ngo ineza ntabwo ihera bishatse kuvuga iki Lazaro yazuwe n'ineza kuko hari byinshi yakoranye na Yesu Yesu abyibikaho
we mu Kristo mwene data wibitse honde wibitse abana b'abantu wibitse mwene wanyu wibitse abo mu miryango ibiteho Yesu niwe mugabo mwese udashobora kukubesha kandi arinda ijambo rya karisohoza bagiye kubona babona Lazaro arazutse gafata urugendo baramujyana ariko mama imana y'amahoro nihabwe icubahiro reka mbabwire mu kubako kuwiteka harimo byose nta kinanira imana mu gihe cyashyizweho cyangwa cyategetswe ndabatangariza bari kunyumva ya masaha mumushimira imana yaduhaye agakiza ku buntu ese yazuye Lazaro mu bapfuye ibyawe byayinanira ese iyi imana yaruhuye umutima wa Mariya na Marita bagasubirana musaza wabo Lazaro izawe byayinanira nicyo kinanira imana mu gihe cyashyizweho cyangwa cyategetswe imana y'amahoro ni muyimpere icyubahiro turashimira imana yatuzuye mu bapfuye yazuye Lazaro natwe yatuzuye mu bapfuye itugira baragwa turi ubwoko butavumika butuye ukwabwo turi abanyamugisha turi abana b'imana dukorana n'imana tugendana nayo mu kubako kwayo haleluya harimo byose imana yacu nihabwe icyubahiro nukuri nukuri ndabahamiriza ko imana izatugirira neza imana yacu izatubera imana hari amagambo anezaza umutima wanjye ari mu baheburayo 11 murongo wa mbere aravuga ngo kwizera no kumenya neza ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba uko niko kuguhamiriza ibyo utareba kari ibyo kuri bishatse kuvuga iki none ibyo utabonesha amaso Imana izabikora kuko yakuvuzeho mbere yuko abantu bakuvugaho igufitiye ikizere Imana nishimwe ihindura ibyanze guhinduka Imana y'amahoro nishimwe izatugirira neza mu kubako kuwiteka harimo byose bazani ijambo ryavugaga ngo ibyapfuye Imana irabizura igirira ikizere Yesu wacu aracyakora agufitiye ikizere ni umwami w'amahoro niba yarageze ku gituro cya Lazaro akamuzura ibyawe byamunanira nicyo kinanira Imana mu gihe cyashyizweho cyangwa cyategetswe Imana irasezeranye igasoza ntabwo ibesha mu kuboko kwayo harimo byose icyo yagambiriye gukorera gikora bishatse kuvuga ikigambiriye gukora iragikora ndetse nibyo intege nke birayumvira ikigambiriye gukora iragikora ndetse nibyo intege nke birayumvira ikigambiriye gukora iragikora ndetse nibyo intege nke birayumvira ibiri ku isi byose bizayumvira nta kinanira imana ibintu byose birayumvira iyi Imana yazuye Lazaro mu rupfu ibyawe byayinanira reka dusenge Imana bakristo bene data mwanyumvaga kuri iyi saha iri jambo ribafashe kandi rikomeza imitima yanyu kuko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima hari ubundi buzima tutazongera kubabara ukundi Imana yacu nishimwe kandi ihabwe icyubahiro abari bantegeye amatwi reka dusengane utahane ijambo rivuga ngo ibyapfuye Imana irabizura reka dusenge Imana Mana turagushimiye izina ryawe nirihabwe icyubahiro uri Imana ishobora byose zura ibyapfuye mu bantu bawe izina ryawe nirishimwe turakwemera Imana ishobora byose tuzakomeza kukwemera izina ryawe nirihabwe icyubahiro rero nukomeza utugirire neza icyo ugambiriye gukora uzagikora tukuramburiye ibiganza mu izina rya Yesu Kristo uwo mubwisho bw'isumba byose agamba mu gicucu cy'ishobora byose ntacyazaba komeza uturwanirire tubera Imana wadusimbukishije bikomeye n'uwo uzaturengera ku munsi w'ibyago n'amakuba komeza utwubake tuzubakike bana natwe muri byose twasabaga umugisha wawe utwiteho kandi udukomereze muri byose ni mu izina rya Yesu Kristo amena Imana y'amahoro.